Kuri wowe inka isobanura iki? Imbyeyi ifasha abantu, ifasha abakene, ifasha imfubyi, ifasha abapfakazi, igatanga amata, igatanga n'ifumbire. Iyo ufite inka muri wowe nko mu Nyarwandakazi umva mu muryango cyangwa se mu baturanyi bawe bawumva umeze ute? Iyo mfite imbyeyi mu baturanyi banjye n'abanyarwanda duturanye n'inshuti n'abavandimwe irabyara nkatanga amata agahoza abana. Yaba yabuze agafumbire ko gushyira mu murima nkamuha nawe agatera imbere nk'umunyarwanda, twese tukuzuzanya tugatera imbere tukava mu bwigunge. Hari igihe abanyarwanda bavuga ngo ikintu ufite itungo rikakugoboka. Yeyo wakennye nk'ubu muri iki gihe cy'inzara ushobora kuba ufite izaya ebyiri cyangwa eshatu nkakuramo imwe nkayigurisha nkikenura, cyangwa se naramaze hari ifumbire nyinshi narayirunze nkayigurisha umuntu nabwo nkikenura nkabona imbuto nkabona n'icyo abana bari buramukire. Urakoze cyane. Wavuze ngo witwa nde? Nitwa Mukarugina Natataziye. Urakoze.